Majeur bifata gutya, waza aha uba ukoze do dièse. Ni mi, si, so, re, ra, mi. Turabasuhuje nanone, reka tubasuhuze kandi tunabashimira ko mugenda mukurikirana ibyigisho, bamwe bakanatwandikira batubwira bati hari ahantu tugeze, hari ibintu turi kugenda tumenya, bati rwose komereza aho ngaho. Ibyo ngibyo nibyo bituma tugira umwete n'umurava n'umuhati wo kugira ngo dukomeze kubigisha. Iyo bigisha abantu bakamenya, nanjye mukambwira mutari ibintu tumajije kumenya, nanjye nyine biranshimisha, bikantera imbaraga zo gukomeza nanone kubereka, gukomeza kubigisha cyangwa se gukomeza kubaha izindi nyigisho kuri gitari. Aha rero tugiye gucuranga, noneho ngiye kubereka uburyo dushobora gucuranga indirimbo yitwa Zirikana. Ni indirimbo ya Niyomugabo Philemon. Zirikana, ibanga ry'umukunzi. Hari abantu bari bambwiye bati uzayitwereke. Reka mbanze nyicurange, ndayicuranga mu buryo bumwe, ariko ndaza kubereka uburyo mu buryo bubiri mushobora kuba mwayicurangamo wenda, kugira ngo bibafashe. Reka rero dutangire tuyicuranga, mbanze mbereke uburyo ngiye kuyicuranga. Ntangira nyicuranga mu buryo bwo kwapesha. Umva di zirikana yuko iyi si yacu yameze amenyo, ibyo tubona ubu si byo bya kera, biraturya amano twarumiwe. Zirikana gusa iryo banga ry'umukunzi, wihangane ubabazwe no kumutegereza, wimama twabashaka kukurya umutima, intambwe umaze gutera ni nko butwari. Ibyo hanze biri kuzamba n'amahoro arimo, isi irashaje, turwana intambara z'uburyo bwinshi, kubwa Nyagasani tukazitsinda. Zirikana gusa iryo banga ry'umukunzi, wihangane ubabazwe no kumutegereza, wimama twabashaka kukurya umutima, intambwe umaze gutera nibwo butwari. Hariho abantu bagenzwa no gusenya, bafite ubumara nk'ubw'inzoka z'inkazi, bakiyoberanya bakigira batagatifu, urajya ushishoza mu byo wumva ubwirwa. Zirikana gusa iryo banga ry'umukunzi, wihangane ubabazwe no kumutegereza, wimama twabashaka kukurya umutima, intambwe umaze gutera nibwo butwari. Aha, zirikana ibanga ry'umukunzi. Zirikana rero iyo icuranze mu buryo bw'amapeje nibwo irushaho kuryoha, kumera neza cyane. Hari abayicuranga, ubu ni uburyo bumwe mberetse, ariko hari n'abantu bayicuranga bakoresheje gusa re, so, ra, re, ra, sol gutya, ra, re na ra na sol gutya, bagacuranga wenda mu buryo bwa rege, bagacuranga bate gutya. Umva ati zirikana yuko, aha ni re, sol na ra gutya. Umva ati zirikana yuko isi yacu yameze amenyo, ibyo tubona ubu si byo bya kera, biraturyamano nyine bagakora bagacuranga gutya nyine, bagakubita uburyo bwa reggae. Urumva wenda nibwo buryo baba bashoboye cyangwa babona buboroheye nyine, ubwo nabwo wabucuranga. Ushobora no gucuranga none gute gutya, wumva di zirekana yuko iyi si yacu yameze amenyo gutyo, ucuranga nyine mu buryo bwo kugarata gutya. Iyi si zirikana gusa iryo banga ry'umukunzi, hangana ubabazwe no kumutegereza, mama twabashaka kukurya umutima, intambwe umaze gutera nibwo butwari. Hari n'abacuranga gutya. Wowe muri ubwo buryo bwose wareba ubukoroheye, yaba ari ugucuranga mu buryo bwa reggae nta kibazo, yaba ari ugucuranga mu buryo bwa accompagnement, full accompagnement nabyo nta kibazo, yaba noneho no kwiga gucuranga warupeja nabyo nta kibazo. Ariko njyewe nabahitiramo ko mwajya mucuranga uburyo bwose, ariko muniga no kwarupeja, kubera ko tuvuge nka niyo mugabo wenda yacuranga akunda gucuranga ariko yarupeja nyine indirimbo. Nibwo buryo nagerageje nanjye gushaka kugira ngo mbereke, nubwo bitahura neza cyane 100% nkuko yayicurangaga, ariko ubu nabwo ni uburyo bwiza bwagufasha. Ucuranga gute rero urimo kwarupesha? Ucuranga gutya. Gutya. Mi mineri gutya. Hariho abantu bagenzwa no gusenya, bafite ubumara nk'ubw'inzoka z'inkazi, bakiyoberanya bakigira batagatifu, urajya ushishoza mu byo wumva ubwirwa, zirikana gusa iryo banga ry'umukunzi, ngano ubabazwe no kumutegereza, wimama twabashaka kukurya umutima, intambwe umaze gutera nibwo butwari. Aha hano urabona ko uva kuri re ugahita ujya kuri mi, mi ukayifata gutya, ukayifata utya, ugahita ufata nyine mi ariko minere, ariko ugashyiramo kano kantu kagasetiye karimo note ya karimo iyi note, ufashe gutya mi minere ugashyiraho kano gatoki gutya, ugahita ugaruka kuri ra, hano ra ufata ra septième gutya y'utugozi tubiri, ufata umugozi wa kabiri n'uwa gatatu gutya, noneho ugakubita umugozi wa ra gutya gutya, noneho ugahita ushyiramo kano gatoki gutya, mi iyi ni re, mi septième gutya, noneho ujya kujya muri refrain ukora kano kantu kameze k'agasekope gutya, zirikana gusa iryo banga ry'umukunzi gutya, ukongera wagaruka aha ngaha ugakora kano kantu, iyi uyikubita aba ari wa mugozi wa mbere ukubita uri vide, gutya, aha nuko nguku rero, nuko nguku twayicuranga. Aho ubwo buryo butatu bwose mberetse ntago wabura uburyo na bumwe wacurangamo. Wagacuranga muri reggae, wagacuranga muri full accompagnement, wanagacuranga ukoresheje icyo bita amahwesha. Reka tubashimire, mukomeze mubyige kandi nizere ko rwose bikomeza bigatanga umusaruro. Reka rero mbashimire kandi nshimire abantu mukomeza kutwandikira mutwereka, mutusaba izindi ndirimbo, munagira icyo mutubwira uko mubibona, icyo mubona twahindura, ibintu nk'ibyo ngibyo. Reka dukomeze tubashimire kubera ko namwe murimo abari umusanzu wanyu muba murimo gutanga. Imana ikomeze ibane namwe, umunsi mwiza, mukomeze muhaye muronke. God bless you.